Yeyo nongeye bayi ikaze bakunzi bw'imisozi igihumbi muri kumwe na M Delege cyangwa se Elvis Delege nko bise tubazana ibiganiro bi entertainment vibe tubazana abatumirwa bagiye batandukanye bava ahantu hagiye hatandukanye ariko iwe ntatandukanye turahorana kora subscribe ku misozi igihumbi ukoresha na comment kugira ngo tujyane gatanu ku kandi turagusuhuje uba mu gihugu kitari cy'u Rwanda no mu Rwanda tubasuhuza Uganda Kenya Burundi n'ahandi hantu hagiye hatandukanye America South Africa Zambia ahantu henshi hagiye hatandukanye turabasuza ko turabizi mudukurikirana gatanu ku kandi muri kumwe na M Delege nko bisanzwe ikiganiro ni cya kindi ni entertainment vibes reka tubanza tubivuge gutyo tureke kubita tubyihutisha ko kuri kamera zacu mubona ko turi kumwe n'umukobwa mwiza subwa mbere mu mubonye n'umukobwa dusanzwe tuganira twamenyanye twakoranye ibiganiro kimwe bibiri bitatu ariko muramuzi ingeso ze zose musanzwe muzizi si ingeso nako niko ateye si ikibazo cye ikibazo kuba umubosi nabyo biragorana baba kumamagara amakuru yawe tuguhaye ikaze ku misozi igihumbi murakoze cyane banje kubasuhuza nitwa Rena yes niko dusuhuza yego nitwa Rena murakoze kuntumira ku bw'imisozi igihumbi yego nawe wakoze kutwitabira rero nagutumiye hano kugira ngo tuganire ku bintu bimwe n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye usibye ko umunsi ndakeka si biza kuba byiza kuba ko hari umuntu wampamagaye ashaka guhura nawe ngo hari ibintu ashaka kubwira bivanye n'ibyo yagiye abona kubera ko umva ikiganiro cyanyu ni kaweda kugira ngo abandi bantu benshi bagiye batandukanye bakibone hari abantu benshi bakibonye urumva batanze comment zigiye zitandukanye izibavugaho neza izibavugaho nabi kuko ntago umuntu wese rigakundwa na bose subizi ndabizi rero hari umujama bitwa DJ ni umuntu usanzwe wenda afite ibibazo byo biri ku ruhande yirukankamo ako nanone yaje avuga yuko ari umuntu asigaye yarihaye Imana yabonye ngo ibintu byawe nura mukobwa abona Tina abona ngo ntago bisa neza aravuga ati ngenda kuba uzikora nkubiteye kuri kamera yaraje aranshwanira service wakigurye urafata abahuntu ukajya kubagira gutyo ushaka inkuru z'ubugoryi nk'izo ngizo nabwo ati giye sije bazishatse nimwe mukobwa yaraje kambwa ati ngewe hari abantu benshi babumva yuko ngewe ntakunda umukobwa mugenzi wanjye niyo mpamvu ngo hamagaye ngo mbikubwire ndabimusonura aranuka ngo nimba ari uko nguko uzampamagara ngo ura mukobwa mugenzi wawe ngo aze ngo tuganire ngo ambwire ngo burya akunda umukobwa mugenzi we ngo ni ibintu bitabaho kuko Imana ngo yaraturemye kugira ngo twororoke dushake imiryango ku ruhande nimba mama wanjye abyaye nanjye nzamubyara undi n'undabyara undi ariko mwebwe ngo mwihaye intego yo kugira ngo mujye mubana muri abakobwa kandi bidashoboka ko mubyara urabyumva gute ko umuhungu yambwira ati ninkubona ukaza no kuri kamera nzahita muhamagara ze muhure muganire akubaze se bimeze bite none uwo muhungu ndabyumva cyane uwo muhungu niwe mwaraganiriye yuko ntago ashyigikira urukundo rwanjye n'uwo mukobwa ngo ntago abyumva ibyo bintu ngo ntago bibaho muri kamera none se afite amahitamo niwe uzi guhuza abantu bagomba gukundana baribo ntabyo nzi nyine we avuga yuko ibyo bintu bitabaho bitanemewe noneho uzagenda umpamirize ko bibaho kandi ngewe umutima wanjye urabinyemerera ahubwo ngiye se ndabimubwiye nako ntagize ndamuhamagara ze hano mwiganirire ni umuntu asanzwe yumvikana yihaye n'Imana niko numvisha avuga urukundo nakunze sinduhisha sibyo urukundo nakunze narwanira urugamba aho ndi hose yego uwo muntu uzamutumire aza hano mpure nawe tuganire yes ndaje ngerageza uburyo bwose ndamuhamagara yo Didier uhita wagira ni hahandi tuvugana hahandi dukunda gukorera mukanya leta zana araza kumamagara nta kibazo uko arambwiye ko ari hano hafi araza kumamagara agiye guhita za abanze ngo umusobanurire impamvu wowe ngo ujya gukundana n'umukobwa mugenzi wawe mutazabyarana urukundo hano ruranditse ko umuhungu agomba gukundana n'umuhungu umukobwa agakundana n'umukobwa aho biranditse ntago byanditse umuntu akunda uwo yumva afite ku mutima we yego ntago afite kurobanura ntago avuka mama we yaramwandikiye bazakundana ntago avuka papa we yaramwandikiye bazakundana yewe n'Imana yabaremye niyo mpamvu wavuze ati ngiye ngomba gukundana na Tina yes ububyimba meneke kuko ari byo bindi umutima nta muntu mpitiramo nzakunda ninjye nihitiramo n'umutima wanjye umutima wanjye wamitiyemo gukunda Tina arampamagaye Didi mubwiraze yewe Allo yo Didi yego imeze bite namahoro nyene moto yaringejeje ngaha moto iranshikanye ndi ku munara ndi ku munara kuko jene naje kare haranene nkubitiye gatoya je warumpamagaye ntabwo dubaje kuvugana gose sinakumvise neza ko mvuze gato rero ndashitse nta kibazo mera nk'umanuka gato hepfo gato tubona ahantu duhagaze handi muri ka jardin okay
ndi kubona manuka ndahita nkubona wenda kubona araje abanze musobanurire impamvu ukunda umukobwa mugenzi wawe mutabasha no guswirana ngo murebe ko ibintu bigenda neza mutazanabyara. Okay, ntacyo. Karibu tumaye ikaze nawe naze musobanurire ku kibazo afite mugikemure. Nawe niba ashaka umujama mugenzi we mumurangira twamufasha twamurangira dufite noneho ni company Mr. DJ. Muhungu nawe ragaze bimeze bite papa? Makuru yawe hagarara hano kugira ngo ibintu bigende neza, kamera ibashe kukubona neza. Ni mwamwa izina rya Sinda nahasengeye. Hano turi kuri kamera muri kuguma imisozi 1000. Nabashe guhamagara umukobwa ushize azi ko navuze ati nzagushaka namubonye kugira ngo ubashe kumwumvisha agakiza k'Imana kavuga gute. Ko nabonye yabaye umuntu mwiza yageje namubonye ari igishegabo, ariko ubu ngo mbona yahindutse. None musore unyita igishegabo warambonye usanzwe nzi ntabwo ndakuzi. None ndi gute uri pasteur? Kuko duhura n'abantu tutazi, ako kubasha guhindura umuntu sipaka ngo umuzi ukavuga ngo amahoro y'Imana bare natwe ugahita unyita igishegabo. Oya ahubwo umbabarire ko amajambo mvuze shobora kuba mpubutse mu kuvuga. Urahubutse cyane pe. Ako ndi umwana w'umuntu nanje amajambo mvamwo ntayo mbanzi. None igishegabo nicyo mukoresha wanyu. Rero sinzi unyihanganira imbere na mbere. Nifuje guhura nawe ndishimye cyane. Kuko shobora kuba navuze imvugo yo mu Kirundi ariko nkasangana ndamubwira ati uyu mukobwa waraje urambwira ngo umukobwa nagomba gukundana n'umukobwa mugenzi we kuko ngo nimba mama wakubyaye akaba yifuza ko nawe uzabyara undi mwana n'uwabyaye akabyara undi mwana uyu akaba akundana n'undi mukobwa uravuga ati ntabyo ushigikiye. Rero sinzi ko yo ntiza akanya tukaganira sinzi. Jewe banyita DJ naciye ku makamera menshi ndaba ibintu byinshi bitandukanye. Hirya y'ejo Elvis niho yatangiye kumusaba imbabazi bivanye n'ibibazo twanyuzemwo, mbona ibiganira postinga kuri channel sigaye akoreraho, nza kubona abakobwa batinganye ndaza ndamushwanira, ndamubwira ati Elvis ibintu sibyo ibintu lesbienne shobora kuba ntamenya shobora kuba ntize mu mbabarire. Ako icyo nzi cyo nicyo nizi jambo ry'Imana kuko navukiye mu bakristo. Ako ikintu cyambabaje nuko Elvis akazi yatoranije kugenda guhiga amakuru, ako yarakubeshe nimba yarakubeshe ntabyo nzi. Yambwiye ngo ni wamusabye ngaze gutangaza ku itangazamakuru. Sinzi twabazaga. Okay. Niwe wamusabye ngo duhure. Yego. Twahuye. Nimba twahuye wambwira kugira ngo Elvis niwe yagusabye ni wamusabye ko azo gutangaza ku itangazamakuru cyane Elvis niwe yaje gushaka amakuru. Ninkera musabye ko abishira ku itangazamakuru. Umva uri proud nabyo. Yego. Okay. Rero mbere na mbere ndagushimiye kuri proud n'ibyawe. Ako nkawubwira ngo uracyari umwana muto. Je naciye mu bibazo byinshi, wowe ubwira ibibazo nabiciyemo ntiwabimenya byose. Sinabivuga ngahanye ndavuze ngatwokwirwa. Urabizi birasekeje ushobora kuba uri kuraseka. Ako imwanya so guseka jewe nazanywe n'icyanzanye ntize umwanya ntize n'amatwi. Impamvu ndi guseka nuko ntari kumva ibintu uri kumbwira. Okay, ni byiza. Rero jewe ndi umwana muto. Nawe ndabona cyari urubyiruko. Uri imbaraga z'igihugu. Yego. Kwirirwa ku makamera nshuti yanje ntabwo ari inyungu zawe. None se kamera inyungu nizaba yaba gupostinga niwe baronka inyungu. Urumva? Kwirirwa ku makamera uvuga ngo mama posting ndumure none subireze biene kugenda kubutangaza mazi inshuti yanje. Warandebye wagiye kuri. Kina kurebye. Jewe ikibazo mfise mwese muri urubyiruko mwaje tukava hasi tugakorera Uwiteka. Urumva? Tukava hasi tugasenga mukarekana n'ibyo bintu by'amateshwa. Uwiteka dusaba Satani araza akabatembera mu mitima mukagenda. Uwiteka dusaba gukundana kandi ntago yarobana. Uwo ni Satani kuri uwo ni Satani. No ntago ari Satani. Satani Imana igomba kudusaba gukundana na kumva. Hari imyaka 30 ufise. Hari imyaka 30 ufise. Ibyo bitekerezo ufise. Ibyo bitekerezo ufise byo kumva ngo wajyamana n'umukobwa mugenzi wawe. None se nkaye waje kubihindura kankubaze wabikora he? Sinje kubihindura. Ako jewe ndaje ndabikubwire. Ushobora kutabigira akamaro. Ako nujyama umva nujyama uraza kubitekereza ntabwo nabifatira umwanya kubitekereza ibyo bintu nkubwira. Ntabwo wabitekereza. No ntabwo bibaho sinabitekereza ibyo bintu. Mukobwa nahanura simvura.
kubera ko umukobwa ndabimubwira sinshobora kubitekereza ibyo bintu nuza no kubwira ibintu by'ubwo ringo murashwana kubera ko je sishaka gushwana nawe ndakubaha ahubwo urashaka ndabwira waje gukora iki mukobwa uri imbaraga z'igihugu turabizi urumva Uzi nawe urabizi uzi imyaka mfite imyaka ujya ufite gukunda ubanza guhitamo imyaka ufise yose siyo kugutandukanya nande na Yesu Yesu adusaba gutoranya abo tugomba gukunda yego Yesu adusaba gutoranya abo tugomba gukunda wumva gukundana n'umukobwa mugenzi wawe ibyo biguhaye agaciro ngomba gukunda umutima wanjye ugomba umbwira warabinshize warampariye cyagiye ukamvuga ati ngo Elvis biki n'ibiki mubaze iyo ubona uri umukobwa nabwo ati nabahanuye ugira ngo sinayevuze ako je nabwo ati urumba uburenganzira bwawe je nacyo ngomba kubikoraho mubaza ahubwo ati wewe nk'umukobwa wifata ukakunda umukobwa wawe gute umukobwa mugenzi wawe ese unamumariye iki none wowe kutakunze bushiki wawe si ufite sheri wawe si ufite girlfriend wawe je ibyo narabivuye ngubu negereye Imana wegereye Imana ukundana n'Imana natwe Imana dusabye gukunda badushaka kandi ubona bashakanga naramubonye sibyo si ibintu byumvikana ubwo wowe ukundana n'Imana nanjye nkundana n'uwo nakunze umva uracyari muto kandi uzovuga ati kagahungu kagasazi kamwe kancaho kamwe kagasazi urumva kagasazi ushobora kumfata ko ndi umusazi urumva ayo makuru yakuye he umva nkubwire nta kintu na kimwe cyahindura urukundo nakunze uriya mukobwa ubu ntiwahinduka ntago ushobora guhinduka ubu ntiwakorera Imana ukava hasi narakunze nkuko nawe ufite ubu ntiwakorera Imana ukava muri gihonomo nakorera Imana ariko nkunda n'umukunzi wanjye basi mbabarira gatoya ndamufite mbabarira gatoya ndabizi urumva yego reka mu rukundo rwanyu sigenda nagusengeyeho gatoya umbabarira nsengera nta kibazo kandi mu bintu nsengeramo byose ume kugumana n'uwanjye nakunze iteka byose umutima wanjye wakunze mu byukora byose adusengere turambane ariko nadusengere dutandukane ibyo ntibibaho wenda ntinjire Didier uvugije kuri yewe muravuga kuri kamera wenda nuko tuba kamera mera nk'ubuzima wavuze kuri kamera ngo tugire ngo abasengere murambane n'umukobwa mugenzi wawe Imana yaremye igitsina yaremye ngo ni Dawidi nani umva Imana yaremye Adamu na Eva urumva igitsina gore n'igitsina gabo Imana yavuga ngo muze murondoke mubyare mwuzuze bana nka hehe nk'umusenyi wa hehe wo ku kiyaga none wewe n'umukobwa wawe nimwe masuzugura Imana ivyo yababwiye nta kintu kimwe muri mwe murakora numva muzobigezahe ko ntago turi gusuzugura Imana ese umukobwa mugenzi wawe azagutera ibyo yakoze ibyo yashizeho ko tugomba gukundana twarabikoze twarakundanye ese umukobwa azagutera inda umukobwa mugenzi wawe umukobwa wanjye nge nawe tugomba kwishima nk'uko Imana ibishaka tugakundana nk'uko Imana ibishaka umukobwa azakubyaza inda uri kumva yari umukobwa wanjye turakundana ikintu ushaka ni iki urukundo ushaka muko rw'Imana yaturaze urasuzugura Uwiteka ugasuzugura n'umwana w'umuntu mugana ubuzima mpamva ni ngaha sindi umupasiteri sindi n'umuvugabutumwa sindi umwerekwa sindi umuki ndi umuntu mutoya mugabo jewe nayimaze iminsi ndi kuri YouTube kora Elvis niwe yatumye ibintu byose ndabibona cyo ntayo Elvis ataza kunsaba imbabazi tuba inshuti ibintu byawe sinayi kubibona na gato je sindi pasiteri ahubwo ndi umwana w'Imana ngomba kwicara iburyo bwa data uri umwana w'Imana kandi nawe ndabizi ko uri umwana w'Imana ko tusuzugura umwana uri umuhungu cyangwa uri umukobwa niba uri umwana w'Imana je ndi umuhungu mubwira ukuri kwawe ushaka kumubwira nge ndashaka kumubwira ukuri kwanjye nta kintu na kimwe cyakuvana mu mahanga cyangwa kikuvane aho uri hose uje hano guhindura ibyanjye n'uwo nakunze kuko ntibyahinduka ntabwo byahinduka na gato koko njyewe mu myaka yose nabayeho uriya ni umugore wanjye niwe mugore w'uri umugabo ese umugabo w'amabere mbona ari hejuru umugabo w'amantuza w'amatiro umugabo w'amatentire birakureba icyambere ni urukundo ni biri mu mutima w'umuntu sibyo tuza wowe nge naramukunze ibyo kuba ari amabere amatiro amarabero ntago umva muko jewe njyansige ndanasengeye singiye gusengera uyu wenyene ngiye gusengera na Elvis ngiye gusengera n'abantu bose bakurikirana gw'imisozi igihumbi banamfasha gusengera no muntu urumva reka abari wafashe sibyo yasengeye nta nubwo nashaka no nagusengera sengera n'umwe wanyu ngiye undeke nta nubwo nashaka nagusengera erega Imana iranzi sura umwana wayo Mana waranzi humura tuza Mana ndagushimira gose ndagushimira kuri nyembabazi ndagushimira wanzenye ngaha Elvis akampoza n'aba bantu amadayimoni yose ndi bukure ngaha ndagusabye ntankurikire mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye databuja ufashe bano bantu hengo baravuga ngo ari ngo baramara amazu Uwiteka yabaremye kuremeye umuhungu n'umugabo kugira ngo bazo babyare ariko bano bantu bakagoma
bakumaramaza mu izina rya Yesu Kristo turagwanisha amadayimoni turagwanisha ngubuje kunsengera ngo mpinde Yesu Kristo turabizora tubambiwe turabizi ntacyo utakoze ko yatagabana abantu bako tukomeza gukora muri za nkovu zawe Kristo ngwino wimanukiye ufate abantu bawe ubadugane nimba isaha yageze ubadugane mu izina rya Yesu Kristo urazagira abana bakobwa ufashe abana bakobwa ibyaha barimwo igihono mu barimwo ubasengere mu izina rya Yesu Kristo bafashe mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye databuja turagushimiye ko ibirangeye kizima ivyo navuze byose nta kintu na kimwe bigeze batahura ivyo navuze byose babifashe nk'urukinyoma ariko ndagusabye Mana abari uzababwira je ndi umwana w'umuntu nta kintu na kimwe nababwira nta kintu na kimwe no kujya mvuga ngo kigira akamaro imbere yabo ariko uvuze biraba uvuze birakoreka uvuze nta kintu na kimwe umwana w'umuntu yasuzugura kwera ni uri Imana ni wowe watumye Mana Yesu Kristo tubaho harabaheze mu mwuka twege turacyari mu mwuka je naje kuvugisha umwuka wawe ko nabwira abantu bakobwa bose ikintu cyose nakoze nta kintu na kimwe bigeze batahura mwami Yesu ndagushimiye databuja ibyo byose uri kuntuburira bashobora ko barimo baragusuzugura ariko je ndi umwana w'umuntu ndagushimiye ngiye kugenda ibyo nubiko uzabukoze ndagusiganya akazi na Elvis urakoze mwami Yesu Kristo amen umva jewe ntabwo ndi umusenzi ntabwo ndi iki ako agakiza gato maze iminsi mfise ngomba nawe kushiga ndagugize iki ndaguhezagiye Elvis gumana akazi kawe uyu mukobwa ndumva ndashobotse Imana yonyine niyo igomba kugira ikikubwira jewe ndi umwana w'umuntu genda ubwire kare yonyine isigaranye akazi kayo kuri njye wowe byakunaniye ntabwo byakunda Urakoze cyane gusa icyo nakubwira cyo ntuzanye kuntekerezaho nabi ntabwo kibazo kiba ari njye jewe nta kintu na kimwe nkigutekerezaho Uwiteka no wagiye kugira iki agiye kumanura abantu akagira icyo akakutandukanya we mwami Yesu urakoze cyane ngiye kuva kwino cyane amahoro ndazi ugenda amahoro kandi ntuzagaruke sindi pastor ndi umwana w'umuntu uri umwana w'umuntu nta nubwo nigeze kandi wahoze uri umwana w'Imana nawe ubaye umwana w'umuntu jewe ndi umwana w'umuntu kandi navyawe nande navyawe n'Imana Uwiteka no yanzanye kwinosa ako jewe ntabwo neretswe ntabwo mvugishwa ntabwo ngira iki ako Imana yo mwijoro nigomba kugira iki kubona ibyawe ikagira iki kagira iki hindura murakoze cyane ahubwo genda ukurikirane handi kuri YouTube bajya gureba ukurikirane ibyacu neza bikuryohere iyi muhungu rero nuko yimereye ni umuhungu yayobotse Imana yego ni umuhungu usenga Imana cyane yaje kukugira inama ngo ubashe kuba washaka umuhungu mugenzi wawe mukundana umuhungu mugenzi w'Imana muzima mukundane pane byo bakobwa yego ariko njye nabwiye ati sinakujya mu buzima umuntu uzajya ugira icyo ambaza kuri mwebwe nzajya mugati ngwino kibibarize nawe bakiguhakana nuko nanjye bakimakana nyine nk'udidi yari yaje nshwanira avuga ngo Elvis bitena gutya n'uwo ujya gushaka inkuru sijewe ngewe nimba umuntu aje kantura ikibazo mba ngomba kukimukimira nkuko yakinsabye yego ariko bagomba kumenya ko sibo batanga urukundo rurizana mu mutima w'umuntu kandi hakaza amahitamo y'umutima yo kumenya uwo agomba gushaka bakamubonye bagakundana bagakomezanya rero ku musozo ugira ikintu ubwira abakunzi b'umusozi igihumbi kugeza niwe ukomeze nimba ushimangira urukundo rwawe simbizi ukibabwira unakibizeze ko kitazigera kirekera kitazigera kirekera ni motivation z'umutima wanje n'uwo nkunda icyo ari kintu kitahagarara babimenye ab'umuhungu ab'umukobwa ntikizigera gihagarara umuntu ubona kunze ubona avuze ngo n'uyu nguyu ubwo n'uwo nguwo namwe mugume ku banyu niba barahisemo girl sibyo baragahitamo girl nanjye ngahitamo girl ubwo nyine urumva nibyo nta bindi ntago ndyarya iyo nakunze mba nakunze kandi nta numwe ushobora kuza kubihindura rero bantu batuye urw'imisozi igihumbi ndabatumiye mwese ngo muzaze muri benshi mbere ukubona kunze ni mwiza kuva hasi kugeza hejuru kandi kumukunda nta kosa wakoze kumukunda nta kosa nakoze kuko ni iby'umutima wanjye bakunze bw'imisozi igihumbi erega n'Imana dusaba gukundana bakunze bw'imisozi igihumbi ikiganiro tugisoreza aha ngaha tuzagerageza uburyo bwose dukomeza kuganira namwe n'abitinyaga baze bashobora kuvuga ukuri kwabo kubera ko kwitinya ntabwo ari byiza byaba ngombwa tukabwira ibintu bituruka umutima tukabibwira abantu bakabyumva bakanabimenya bakanabyakira niba warakunze girl wawe uzabimubwira sibyo hari igihe waba utabimubwira uzabimubwira mvuga bitekereza wenda akavuga uti wowe rege ntibyavamo ariko wabimubwiye iki kiganiro tugisoza aha ngaha mwari kumwe na M Delege cyangwa se Elvis Delege ikiganiro n'ubutaha ciao ciao murakoze cyane nanjye nitwa Rena umunsi mwiza